Manyeretsuru kundara rambuye nukuri naranyuzwe pe nubwo nacyo navuze ibanga n'icyababiri gerageza urukomeze rugwiza impuhwe nicyo rubereyeho. Yes, yes, reka twongere tubaye ikaze kandi turifuriza ibihe byiza mwese mukurikirana rwa Gakoco Live TV 5 kuri 5. Uyu munsi rero nkuko mubibona no munsi w'icyumweru, umunsi mwiza, umunsi ukeye, umunsi abantu bose bajya gusenga, abandi batabashije kujyayo baba barwaye, abandi bakajya mu kabari, ariko bagiye gusenga. Mwese tuvuge ngo Imana nikomeze kubaha umugisha. Uyu munsi rero turi kuri rwa Gakoco Live TV, turi kumwe n'abantu babiri hano imbere yacu. Umwe wambaye agapira na agapira na agashati, bite byawe? Umwana ukiri muto ya rero yambaye agashati karimo utudomo tw'umukara ndetse n'ibara rijya kuba umweru. Ku ruhande hari undi musaza ufite gitari ifite imyaka nk'iyasogokuruza, niba ifite imyaka 20. Musaza bimeze bite? Ni sawa. Ndakomeye cyane, meze neza. Yes, tubaye ikaze rero kuri Rwaga Gucura Live TV. Murakoze cyane. Twishimiye kubana namwe kandi ni iby'agaciro. Yego, turabyishimiye. Umukobwa makuru yawe? Ni meza. Bakwita nde? Nzayisenga Ariane. Nzayisenga Ariane. Izina Nzayisenga ni amazina akunze kuba ari ay'abantu bakuru. Ufite nk'imyaka ingahe? Ufite imyaka 21. 21 ni umureze. Sibyo musaza? Imyaka 21 burya umukobwa bakuze aba yakubaka abakeneye gushyingirwa. Ubu ni warushinga se? Ngoda. Twishimiye kukwakira kuri Rwaga Gucura Live TV. Nani ndabyishimiye kumwakira. Utuzaniye iki se? Banza usangize abantu badukurikiye muri aka kanya kugira ngo wenda mbese ubibwire mu buryo bwawe. Nkama wenda nk'umunota umwe ubasogongezeho. Wanyeretse urukundo rurambuye nukuri naranyuzwe pe nubwo nacyo navuze ibanga n'icyababiri gerageza urukomeze rugwiza impuhwe nicyo rubereyeho naruhariye igicumbi mu mutima ugukunda na kizaruhungabanya. Murakoze cyane. Umusaza nawe agufasha kuzamureho. Komeza. Muri misa uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga jambo wambwiye turi twembi humuranda kumva pe yambaye icyizere gitubutse simbuze ndacecetse. Wow, nushaka kuburekeye mu kanya turaza gukomeza ka tubanze tuganire. Hanyuma indirimbo ni yande? Umuhanzi sinjya nkunda kumwibuka neza. Yego. Gusa ni ukwibutse se? Yego. Ni umuhanzi nanjye nkunda witwa Makanyaga. Ni musaza umva mubonye sinzi namuterura hafi. Ndamukunda mu ndirimbo ze zose. Musaza uzi gucuranga gitari neza cyane. Ndashaka kuzamwegera akanyigisha. Ntabwo nzi kwicuranga indirimbo ze. Izaza urumva ko nkunda gitari cyane. Urumva ko nawe uri kugerageza kugenda umufasha byibuze akazamo ako karya k'inanga kugira ngo bibashe kuryoha. Makanyaga uduru byo ni byiza cyane. Hanyuma Nzayisenga, watubwiye ko ufite imyaka 21 ukunda uyu musaza, ukunda ibihangano. Ese ni izihe ndirimbo za gakondo uzi? Nizinga iyindi waba uzi ni iyihe? Indirimbo nziza gakondo ni nyinshi. Harimo nk'iya Kamari zivuga ngo nari umutoni wawe, n'indi ya Kamari zivuga ngo uwari uwanjye se kumpemukiye. Aha, ririmba iyo ngiyo nayo. Uwari uwanjye se kumpemukiye narakuyeretse na mbere kirimo aho wanyuze ushaka kwigendera nasize ibikomere byinshi cyane nabuze umuganga wahamvura hari
sobetse umutima wawe ubona waraganitingenzi Dukubitireho na kariya kandi uririmbye twumva Nari umutoni se Yego Wow Nari umutoni wawe ibyo ndabizi nari umutoni Nari umutoni wawe ibyo ndabizi nari umutoni Iye nari cuti yawe ibyo ndabizi nari umuvandimwe Nari cuti yawe ibyo ndabizi nari umuvandimwe kuvuga ngo ubundi niyo mpamvu bavuga ngo umuhanzi ntazima umuhanzi iyo wasohoye ibihangano iyo wasohoye indirimbo byanga bikunda ushobora kugenda ariko ibihangano byo bigumaho tuza abahanzi benshi bagiye bava mu mubiri bava brava n'Imana ikomeze kubaruhukiriza mu mahoro bariya bose abahanzi bose bo hambere bagirwa imbara Banzi benshi bakoze ibikorwa bikomeye cyane kubu ngubu hari n'abantu bumva indirimbo zabo bakagira ngo baracyariho yego nyamara mu byukuri baritabye imana ariko kubera ibihangano byabo bizwi cyane bicurangwa mu bukwe bicurangwa ahantu mu birori ugasanga ni ibintu abantu bakunda cyane bakunda kumviza indirimbo yego ntago zijya ziva kuri top niyo mpamvu rero umuhanzi burya ngo ntajya apfanga zime ahoraho kubera ko ibihangano bye bihora bivuga hanyuma watangiye gusubiramo izi ndirimbo ryari Nagiye kirekire cyane ariko nkiri umunyeshuri nakundaga kuzi ririmba ndi ku ishuri twari dufite akagurupe k'abana tubana turirimba indirimbo za karahanyuze soje ishuri nkomeza kujya nziririmba maze nk'imyaka ibiri soje ishuri n'ubu rero kuva iyo myaka ibiri nuko ntigeze mbona nyine umucuranzi wamfasha ariko maze igihe kirekire mbikora nko kuva ku myaka 14 izo ndirimbo twaraziririmbaga hanyuma nkawe ku giti cyawe numvise ufite ijwi ryiza uzi gusubiramo zino ndirimbo zo hambere we hari indirimbo zawe waba ufite wanditse ku giti cyawe yego zirahari zari maze kwandika ko ntarazishyira hanze mfite indirimbo ebyiri yego nivuga ngo mbese urukundo ni iki wayiririmbaho gatatu kumva yego ntacyo mbese urukundo ni iki mbese urukundo ni iki Urukundo rurababarira Urukundo rwihanganira byose Sha wa mwana we ahubwo aba producer babe hafi kabisa kuko ndumva ufite impano ikomeye cyane iyo ni indirimbo nziza indirimbo za Munyanshoza wabuze urumva ko Munyanshoza ndamukunda mwabantu Munyanshoza nawe afite ijwi ryiza cyane nawe ni umuhanga buriya nawe ni umuhanga afite impano ni umuhanga sinzi niba ari ubuhanga bwe gusa hari harimo n'ubuhanga yabaye yabanye n'abasaza barabitangiye hambere bakabana n'abantu babikoraga na tibera bana nk'uyu mwana ageze ku myaka 21 n'umwe aririmba gutya none niba azaramutse ageze mu myaka y'aba basaza azaba ameze gute bihita biguha ishusho aramutse abikomeje akabona support zindi akabona abantu bamushyigikira agakomeza muri uyu murongo agakomeza kwitoza twigishe kugakomeza mwirijwe urumva ko mu gihe gitoya ashobora kuzaba ari umuhanzi ukomeye cyane sibyo so rero ni ibintu byiza cyane kandi n'iby'agaciro natwe twishimiye kugira ngo tuganire nawe kuri uyu munsi tuvuga ngo ese harya mu rugo ni hehe iwacu ni mu karere ka Rwamagana umurenge ni Musha hafi ya Nyagasambu ngaho ugira abantu suhuza abo mu rugo kugira ngo bamenye ko ari wowe wageze kuri Rwagakoco Live ndasuhuza abamo wanjye umukecuru nkunda cyane ndasuhuza inshuti yanjye yitwa Mujahezu Vestina nkasuhuza n'undi muntu tujya duhura muri repetisiyo turepetiza indirimbo witwa Hirwa Bayesenga Theophile
nabo ngabo nasuhuzaga murakoze ba Petero babwire ngo mumeze mute bye oya reba hano muri kamera nta kibazo bye abantu bari badukurikiye kamba sezere cyane cyane nk'abaje bagenzi banje mwavuze neza ngeze mu gihe cyo kuba nashingurwa cyangwa kuba nagira n'umukunzi reka nk'abaje bagenzi banje mbasezere mu karirimbo kakamaze akavuga ukunda gukunda mama segonde 20 mbasezere nta kibazo Gukunda yo yo mu mutima wawe umuhe osukungana urajusaba imana iticho maruka guma Twifurize abantu bakundana rero gukomeza gukomeza urukundo guko urukundo ni rwiza kandi urukundo ni rugume kandi tuvuga tuti umwaka mushya muhire wa 2024 kuko dusigaje iminsi mike cyane ni iminsi itageze kuri 20 tukinjira mu mwaka mushya dukomeze tubashimire cyane kandi tubifuriza umwaka mushya muhire tubabwira ngo mukande subscribe like share ndetse musigaho igitekerezo cyanyu amahoro nyagasana atanga akomeze kubana namwe mwese bye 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 Turabakunda cyane. Natwe turabakunda.